Ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda mugiye kugezwaho nanje Nsabimana Yerike, uzwi ku izina rya Dogiteri Nsabi. Kuri iri joro ndetse no kuri uyu mugoroba nibwo naraye mfashe umwanzuro w'uko ngiye kukurongora nkagushira. Urashaka kuyigura? Ndashaka iyo gukodesha. Ushaka iyo gukodesha? Sinakubwiye ko ari iyo gukodesha nshaka. Kutambwiye? Nabikubwiye. Nabikubwiye. Nakubwiye ko ari iyo nshaka gukodesha. Nakubwiye ko ari iyo nshaka gukodesha. Ni bamwe mu bagabo bakunzwe n'abantu benshi. Ni bamwe mu bantu bakina komedi, umuntu wese uyirebye agaseka. Ni bamwe mu bantu twakita ko bafite impano Imana yabihereye. Twavuga ko komedi nyarwanda bayifitemo uruhare runini mu gutuma ikurikirwa. Uyu munsi twakuzaniye bamwe mu bagabo babiri bakora ku mitima ya benshi. Nta filimi bagaragaramo cyangwa komedi bagaragaramo ntirebwe, bitewe n'uburyo bakunzwe n'abantu benshi. Uyu munsi tugiye kugereranya impano z'aba bagabo babiri. Umugabo bita Mitsutsu kuva mu bumotari n'umugabo bita Nsabi kuva i Musanze. Mbere y'uko tubireba gatoya, banza ukande subscribe, ufungure inzogera kugira ngo udacikwa n'ibiganiro tubagezeho umunsi ku wundi. Iyi channel yitwa Rugezo. Ka twitangiye tugereranya aba bagabo babiri. Umugabo bita Dogiteri Nsabi wifitemo impano idasanzwe. Ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda mugiye kugezwaho nanje Nsabimana Yerike, uzwi ku izina rya Dogiteri Nsabi. Kuri iri joro ndetse no kuri uyu mugoroba nibwo naraye mfashe umwanzuro w'uko ngiye kukurongora nkagushira. Akora udushya twinshi tugiye dutandukanye kandi abantu benshi baramukunda. Ubona ko ibintu akora bimuri mu maraso. Ariko ikibazo abantu benshi bibaza, ese yashobora gukina filime yigize seriye? Undi mugabo ukunzwe n'abantu benshi bamwita Mitsutsu, wahoze uri umumotari, ariko ubu ngubu akaba yarigaruriye imitima y'abantu benshi. Ese iyo ubona ibintu akina wamushyira ku ruhe rwego? Urashaka kuyigura? Ndashaka iyo gukodesha. Ushaka iyo gukodesha? Sinakubwiye ko ari iyo gukodesha nshaka. Kutambwiye? Nabikubwiye. Nabikubwiye. Nakubwiye ko ari iyo nshaka gukodesha. Nakubwiye ko ari iyo nshaka gukodesha. Sinakubwiye ko ari iyo gukodesha nshaka. Nakubwiye ko ari iyo nshaka yo gukodesha. Nakubwiye ko nshaka inzu yo gukodesha. Urimo satani. Ni bamwe mu bagabo filime bahuriyemo nta muntu n'umwe wayanga uko yaba ameze kose, kuko uba witeguye guseka igihe icyo ari cyo cyose bari muri iyo filime. Abagabo bafite impano twavuga ko bakunzwe n'abantu benshi mu Rwanda. Ndasoza nkubaza nti ese ari uyu mugabo Dogiteri Nsabi ndetse n'uyu mugabo Mitsutsu, ubona umuntu ufiringa uburyo akinamo bikamubera ari nde? Watubwira muri komenti, ntacyo bitwaye. Gusa buri wese aba afite uburyo abyumva. Mpamagara Gustave niko nitwa. Ciao ciao, hasta la vista.